Bimeze bite? Ibintu ni vibe. Ni umuhanzi. Ngadutemo rero. Mumeze mute? Bwira abantu ukuri ariko. Abantu mbabwije ukuri, n'ubundi turishimye mu nkambi ya Nyabeke twese. Okay, natwe tumeze cool. Nyuma usibye utubazo twa hato na hato tubona ko turi mu mazu atuzuye. Hari ikintu ubwira abantu se? Ikintu ngiye mbabwira abantu nk'abandi sendabura. Okay, abantu Abantu bose badukurikira. Abantu bakurikira Magaka Filime. Ma? Magaka Filime. Okay, Magaka Films. So, turishimiye kuri ubu ngubu ni ukuba usuye bwa mbere na mbere impunzi. Dusanze ahantu bita kuri Ku Gasima. Ku Gasima. Ubundi dufite n'ikipe bita Agasima. Agasima. Okay, wigeze wumva indirimbo y'Agasima? Wapi? Wapi? Wantayemo se? Okay, icyo kintu nicyo kibazo ubundi wakibashije. Ubundi dore ishaka yaririmbye ngo Gasima haduteraga agahinda. Twebwe Gasima haduteye ibyishimo. Reka reka. Ni wallahi. Wagize ngo byagenze bite se? Byagenze gute baba? Ndetse hari mu gitondo izo nk'abasore ihuriza hamwe, dushyira imbaraga hamwe rwose, tubaza imihanda rwose ni gute twirwe ku muhanda dusabiriza. Reka reka tujye muri football cyangwa muri basketball. Hoya hoya, reka dukine football, tubakubita impande n'impande rwose baraturagurika, rubanda rwose baravuga zo kuyamanika, tukwiza abafana bose, tubakubita impande n'impande. Burya kweli babana bari bashoboye, nubwo rwose bahora imihanda disi we, dore bahora ku Gasima biriwe bwana barabwiwe, ariko gusa iyo bageze muri match barakoma bagashya. Ni bande? Ni Agasima. Agasima wa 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 wa. Ariko reka ubanze utangire utwibwira kugira ngo abantu bamenye. Mr. B. Mr. Ben. Sergeant. Sergeant. Nambaye amaranka n'akanyambitse. Navutse bitewe n'igihe cy'intambara mpita nitwa Sergeant. Sergeant. Wazalenda ingurukaho. Ariko ngubu awa Wazalendo yanyirukanseho. None no mu Rwanda ngo ejo bundi arashaka kuhansanga. Ariko muze bo Umusaza. yahise abandinjira aravuga ati muhagarikiraho. Iyo ntabwo bemera guhungabanywa. Noneho Noneho. nkahita nsuhuza umuji bita Riderman Gisumizi, kumva abwira ngo ndamwemera na Sergeant. Ubundi ari akagoma yigeze kumva man. Ah, yari ingoma bitaga ngo abo turi bo. Abo turi bo. Ubu ngubu twe turi impunzi. Yarambwiye ngo target nk'iya sefa ku gisenge cy'igorofa, ngarukanye faya nje gutwika mind z'uburofa, kunyuka n'uburakari burenze bwatangiye ndakumirwa ndi nka padiri kuri aritari. Mbona rifashe nubwo nigeze ndisaba ingabo, ntidusaba nigatwe turakapa, nje ku rugamba nka Dawidi imbere ya Goliyati, rap niyo nkota nje nitwaje mu rwubatsi, mu rugamba rw'umuziki ntihakoresha intwaro, ijambo ryiza niryo rikiza intwaro ikimwaro, ngarukanye urusaku rurenze urw'isambi, impindura amatwara nzanye n'inkiyagandi, inyungura amagambo vanze nikiboneza Za mvugo. Ijambo uvuga ryose ryuje ariko mu rugo. Nza ku ntego zacu nite mudahushwa, ukuri niko mvuga gusa gisinjya ruswa, umubi ndamuhunga, umwiza we ndamukurikira, ikibi ndakirwanya, icyiza cyo ndagishigikira. Ninga disque denjiga niyo capacité. Miliyoni ntunyitambike mbisamite, impindura amatwara ubukuri njye niyo game, sinzi iki gihe na gato Tshisekedi w'umuhemu. Bamwe bambara timba bagamara kugoroba bagashoka imatimba, bajya kugura bari banze kwambara agatimba, birirwa bitsimba boshye udusimba, basebya umuco ndetse banatera ababyeyi nimba. Njye ndigaheza, ushatse unyita akarusho, ndagasasu kadakeneye gukomya imbarutso, nyiricyubahiro mukuru kuri musenyeri everesineri uje gukoma rutendere, Riderman kokoriko aka Emery Gitendo mu dutendo rusame rusake, musema kweri nikutubwira njyewe kugusaba penitensiya, ukeka yuko inkuba ziturikira mu kiliziya. Ibeshya sana, umejidanganya, inkuba zibarizwa mu bitendo buri kanya, abana bahigiswa fonda keneye isari cyangwa se amacensi ku babifitiye ikibari. Urababaje nimba ubarizwa ku banyakigali, kuko imihari siyibeshaho abanyengarama niga. Yo, yeah. Umusaza, umusaza. Bimeze bite papa? Ibintu ni neza? Ewane, vibe uhagaze abaziza dance man. Yo. Ariko si wanjye. Yo. Buriya birashimisha cyane, sibyo? Kuba nyine wabashije kugera aha ngaha. Iyo tuba abantu baba mu bintu by'ibyishimo tu byatari. Twarababajwe byatanje. Birumvikana. Nanone uko byagenda kose, buriya iyi video uri gukora yagera no muri Congo. Cyane rwose. Okay, none nshaka gutuma kumu se wanamwe. Aha, navuga kuri nyakubahwa hakurya y'imipaka. Uwo Ariko utari wantuma, vibe za hano mu nkambi zimeze gute? Vibes hano ni fo. Ni fo. Mu bwaraturiye byatari. Reka reka. Ibaze ko abana bato batukura amaso batarebye n'ibishirira. Huh? Biterwa n'iki se? Ibaze twebwe tuba hano kuri metero 5 kuri 4. Niyo sambu dufite. Tubwira dufite ikihe cyerekezo? Ariko ejo ni heza. Ejo ni heza mu byiringiro byacu, ariko nanone ibyishimo byacu n'ibitekerezo byacu ni ukugana iwacu. Iwacu. Ntabwo twishimiye izi kotagadi ziba zituzengurutse. Kuba impunzi ungana nanjye, ibaze ko imyaka navukiyeho, bivuze ngo buriya imyaka maze mu buzima busanzwe, ubuhunzi burusha imyaka. Wabayeho mu utari impunzi. Umaze imyaka ingahe hano mu nkambi? Maze imyaka 20. Hano mu nkambi. Kandi ibaze ko nari impunzi, na papa yari impunzi, na sogokuru wanjye yari impunzi. Nicyo kibazo tugira. Ibaze ko navutse data ari impunzi, mama ari impunzi, sibyo? Ubu ngubu umwana wanjye, n'izi generation ziri kubona aha ngaha, nayo ni impunzi. Ubona ntabyo ari hano, umwuzukuru wanjye ni impunzi. Ibaze ko abantu bikanga n'amasasu, ntabwo Mureke. turahungabana. Ibaze ko nyine tuzahora mu buhunzi kugeza ryari? Turabaza abo bantu bakuru, bimeze bite? Oya, reka twizere ko ibintu bizagenda neza, bro, ibintu bizagenda neza. Ibaze imyaka 20 batatu se byagenze bite? Eh? Wongera story ko waje uzanye ikibazo nyakuri. Ariko uri kubona nanjye ko ibyo ari byose turi kumwe, sibyo? Niba ubona ibendera hano ukuntu rimeze, I think ko turi kumwe rwose. Nanjye nambaye love, ni urukundo duhuzanywe nk'impunzi. Rastaman. Tugize urwango twapfa. Nta hantu twagera. Twagera heza. Shyira hamwe tukumvikana, ariko Rero reka dusoze ikiganiro cyacu kugira ngo tuze kubona n'umwanya. Hari ikintu wabwira abantu se? Abo bantu ubambwire ngo nubwo inzozi z'umukene ari ukuba umukungu, namenye yuko umukungu ahinduka umukungugu, nubwo wakira ukitukuza ukaba umuzungu, umanuka na nyota y'ubukire ku ntugu. Byo. Kuneza roho n'izungwa wikorejwe inusu y'agahinda dufite, utaguye muri koma wajya muri furizi y'izunga. Byo. Kandi twumva Yo. bataka bati nimuve kumbwa. Byo byo byo. Ariko nsahora. Ariko wambwiye ko umaze imyaka 20 hano, sibyo? Hari abajene mwabanye hano bajya bagutamo, hari n'abandi batagutamo. Gira icyo wabwira abo bantu bose. Okay, sasa rero abatantamo simbategetse kuntamo, kuko n'ubundi ntabwo nabatumyeyo, kuko ndabizi bariyo, ntabwo bijyanye. Barabizi lifestyle twabayemo hano, sibyo? Barabiyoka tu, barabizi bariye umutsima udakoboye. Uzi ko gukoboza bakongezaga indazi yari hakurya aho bitaga kwa Rucamirwa. Wowe ntabwo uhazi? Ntago mpazi. Okay, nimba utahazi, Uzi ko twe twariyeho icyo bita gonge niki? Gonge niki urayizi? Gonge nike ndayizi. Okay, gonge niki, gukora gonge niki urabizi? Eh. No kurya gonge niki twarabikoze. Twe twariye saa 6. Hapana, twariye saa 9 kugira ngo Tuzarya ejo saa ntituyumve. Ntituyumve, tuzongere ejo saa 9. Kandi hari abajama mwariye gutyo munasangira. Gabanya icyo bita amafoto yo kurya inkoko. Uranyereka inkoko. Uramwerekana. Baba bashaka kukwereka ikizi. Ariko kuri mwebwe sinzi ibyo muba mushaka kunyereka, ni mwebwe mbwira, mwebwe muri bunyumve. Bo, wowe uranyereka inkoko. Inkoko ji wanjye. Warariye igikoko cy'umutsima cyo hasi. Ni ubuzima mfite. Urambwira. Ati G wanjye, Yo. kuko kawunga twayiretse, wariye ase n'amakaroni, man, yabaye demodina. Ahubwo atubwira ati: "Muhungu, umeze gute? Wambaye gute se?" Akicyangwe n'ubundi twemeze ba bandi ko twahunze, twarahunze inzara n'intambara, ariko bajye batwemereza. Nimba tubona, jya babona ko twatse nyine, twaratse, ntabwo Tumeze neza, batwiruka dufite abantu hanze. Ariko turabyara, tukarya, tumeze neza. Nimutwibagirwa abaciye, ahubwo wallahi mwibuke iyo mwavuye, mwibuke n'Imana yabakuye muri ubwo buzima. Gusa Imana ikora neza, maboy. Abizi ko hari abantu mwasize mutari murusha ubwenge. Ahangaha baracyakura ibitsi, ariko mu by'ukuri, sha maboy, mujye mwibuka, man, mujye mwakaraga akantu, babeho banezerwe. Ni ngombwa tu mujye munasaidiya n'iwacu, niko kuri mbasabye. Nicyo cya mbere rero. Ubwiye abantu batajya gutamo rero, abantu bajya gutamo rero. Ah, okay, abantu banamo, shukurani kuri bo, sibyo? Coup de chapeau. Muri ngombwa mbavuge ahangaha, barabizi nabo, barabizi ku mitima yabo, sibyo? Ariko Imana ijye ibanyongerera, ijye ibakubita na job, n'ubundi bazahereze n'abandi bajye Bakomeze banake rwose. Ahubwo n'Imana ibongerera aho bari. Wanisha umuntu wese uzi ko aremera umuntu uri kempo Nyabihe, iri buye risigaye ritembana abantu, iryo ryo mubyibuke, namwe mwari gutemba. Iryo wese rimeze gute kandi? Yaracitse, man, rero ukuri kuriho, sibyo? Mutama maniga, kandi mujye munayakunda ebana kodesha po, ndabasuhuje kandi. So reka ngushimire, brother, ku kiganiro cyiza duhaye. Dore unezeze n'abantu bari hano ku ruhande rwose. Ewana, uduhaye vibe ya dance. Reka nguhe big up, man. What's up, man? What's up, bro? Sawa, man, duhuze ubutaha. Sawa sawa, man. Hano iwacu ni neza. Sawa sawa.